utemerewe kwishyura. Uyu ni Dr. Hirwayeme uhagarariye ibikorwa by'ubuzima mu bitaro bikuru bya Ruhengeri. Avuga ko nubwo abarwayi baba barabuze ubwishyu bishyurirwa n'akarere, ngo hari abo katishyurira ugasanga bigusha mu gihombo ibitaro. Utemerewe kwishyurwa n'akarere ibitaro nta kundi kuntu biba byabigira, birabasonera. Umwaka ushize wonyine abantu bagiye batishyuye bakaba amafaranga akabakaba miliyoni esheshatu, ariko cyane cyane abatagira mituweli, abatagira imiryango nibo bagora ibitaro. Muri ibi bihisi yose yugarijwe n'icyorezo cya COVID-19, ntawashidikanya ko n'ubukungu bw'abantu bwagabanutse, ndetse bamwe na bamwe mu barwayi bakabura ubwishyu bwo kwishyura ibitaro igihe bamaze gukira. Aha ni naho itsinda rya One Love Family ryishatsemo ubushobozi ryishyurira abarwayi bari barabuze ubwishyu mu bitaro bikuru bya Ruhengeri. Joseline Uwimana ni umuyobozi mukuru wa One Love Family. Impamvu nuko tuzirikana ko hari abantu babamo aha ngaha batagira ababitaho mu bitaro byose byinshi bibamo, kuko ntagara hano gusa tugomba kujya dukorera ibitaro byinshi babamo, ariko hano by'umwihariko ko ariho icyicaro cyacu kiba, niho tukunda kuza cyane. Hari abantu baba bafite batabagabo badafite ababagemurira, kubera ko bino bitaro kindi biri referral. Hari n'abantu baba badutse mu tundi turere twa kure mu zindi ntara bakaza hanga, ugasanga ntago kugira ngo imiryango yabo ibagereho ni ibintu bigoye cyane, bigatuma rero baba hano nta muntu bagira bagemurira, nta wubitaho. Abaro niwe tuba twaje kureba. Iri tsinda rya One Love Family usibye kwishyurira abari barabuze ubwishyu mu bitaro bikuru bya Ruhengeri, banatanze imyenda irimo imyenda y'abana, ndetse banishyurira ubwisungane mu kwivuza abarwayi batabugiraga, ndetse n'abatabasha kuba bagemurirwa babasha kuba bahabwa amafunguro. Bampaye igitenge, bampaye n'imyenda y'umwana, babimpaye nari nkenye ntacyo kwambara nari mfite, numvaga ntahakigenda nyine. Umwana nta myambaro yari afite, nuko mwakoze cyane. Mu bitaro abarimo iyo bavuye gufata habaga ubwo nanjye bavuye kumfatira ibyo kurya, twahawe ibiryo, igikoma, imbuto harimo ibinyomoro, twahawe amagi, imineke, byose mbese ntacyo tutabonye. Ni ibikorwa perezida wa komisiyo y'igihugu y'ubumwe n'ubwiyunge Bishop John Rucyahana avuga ko bishimangira icyo kuba umunyarwanda ari cyo, kuko ari ubunyarwanda ngiro. Sinavuga ngo ni abana, ariko ni abasore n'inkumi batekereje gukora iki kintu. Nabizera n'abakirisitu bagikora kubera urukundo biyumvamo, n'amadini n'abayobozi b'amadini barakwiye kwigira kuri aba bana, n'inzego zindi zari zikwiye kwigira kuri aba bana bacu bakoze iki gikorwa kigisha kandi kivugurura imyumvire no kuzana ubumuntu n'ubunyarwanda. Iki ni gikorwa gihamya icyo kuba umunyarwanda ari cyo. Ni ndi umunyarwanda mu ngiro, ni ubumwe bw'abanyarwanda mu ngiro. Muri rusange abarwayi batandatu bari baramaze gukira ariko barabuze ubwishyu nibo bishyuriwe, maze bahita basohoka muri ibi bitaro bikuru bya Ruhengeri. Abandi bagera kuri 50 bahawe ubwisungane mu kwivuza. Umuhoza Honoré, Flash TV, mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda.